Bosco mukanya mwari muri kunama yabavuzi bagakondo mutangije kimina muna visa bank ese murabona bizakunda murakoze kuma umwanya nk'uyu kuba mwageze umwanya wo kwitanga mukaza kudusura navuga ko uyu munsi yaba ari umunsi mwiza ariko abankurikiye cyangwa baneze amatwi nitwa Sibomana Jean Bosco akaba ari njye uhagarariye umuryango mugari w'urubuga rw'abavuzi gakondo hano mu Rwanda akaba ari umuryango mugari nyine uhuriza hamwe abavuzi gakondo kugira ngo abashe kuba bagira aho bivana n'aho bigeza ese uyu munsi twashyizeho umurongo mushya navuga ko ari umurongo ufite icyo uvuze ku buvuzi gakondo kuko ireme ry'ubuvuzi gakondo mvuzi gakondo ntaryari rihari ariko uyu munsi twabashije guhura turakora ubusabane ikindi tuyirebera hamwe n'ibishobora kudufasha kugira ngo tubashe gutera imbere cyangwa tubashe kunoza aka kazi dukora kuko dusanga ko ari akazi duhuriraho n'abavuzi gakondo kuko hari indwara bakora hari indwara bavura hari imiti baba bafite igiye itandukanye niyo mpamvu dushaka gushyiraho umurongo wo kuduhuza kugira ngo tujye duhana ibitekerezo ikindi tubashe no kungurana inama uyu munsi rero twabashije gukura amafaranga mu mahembe aho bamwe bajyaga bayabitse baranze kuyashyira kuri za banki kuko abenshi banga umurongo uba kuri za banki abandi niba banabizi bazi ko ari ukuyabika mu ihembe rero turimo turakora ubukangurambaga cyangwa se ubuvugizi kugira ngo umuvuzi gakondo ari hose abashe kwitabira iyi gahunda twashyizeho y'amatsinda y'ubuvuzi gakondo kugira ngo tubashe kuzamurana tubasha kwizigama kugira ngo tubashe gukora banki izaba ihuriwemo n'abavuzi gakondo bose mu gihugu aho bari haba mu ntara cyangwa se mu turere cyangwa hano mu mujyi wa Kigali iki gikorwa cyahereye hano mu mujyi wa Kigali ariko turateganya gusura uturere twose hamwe n'imirenge tuzayigeramo kuko ni ibintu byubatse ku rwego rw'igihugu bikagera mu mirenge rero navuga ko ari igikorwa kizadufasha kubasha kwizamura kuko amafaranga twahereyeho umugabane wa buri muntu ni 200,000 ariko umuntu ashobora kugura imigabane irenga 10 irenga 100 bitewe n'ubushobozi afite kandi bikabarwa bikagira uko byandikwa ni ibintu bifite umurongo twatoye perezida uhagarariye itsinda cyangwa se uhagarariye ikimina ku rwego rw'igihugu dutora komite y'icyo kimina yemwe muri iki kimina nongeye kugirirwa icyizere nubwo mpagarariye umuryango ariko bangira icyizere cy'uko ari nanjye wababera umubitsi navuga ko ari igikorwa cyiza kuko urumva iyo ukora ibikorwa byiza abantu barushaho kugirira icyizere bakaba bakongera n'irindi garante uyu munsi rero banyongera irindi garante nishimye cyane murakoze cyane turashaka umutekano w'ayo mafaranga uwo mwawutekerejeho umutekano uko wubatse arafunguzwa konti muri banki dushobora kureba banki runaka dukorana nayo noneho iyo konti igafungurwa ikazamurikirwa abanyamuryango ku buryo amafaranga nta burenganzira afite bwo kuyarotira cyangwa se perezida uhagarariye iryo tsinda cyangwa nanjye ubwanjye ni ukuvuga ngo tuzashyiraho amategeko agenga iki kimina cyangwa agenga iri tsinda ku buryo azaba ari amategeko asobanutse tuzajyana kwa notire akaba ari notifiye ikindi tukagiramo n'amategeko y'umwihariko azagenga abanyamuryango ku buryo bizaba ari ibintu biri buroganize kandi muri aya matsinda buri muntu azagira agatabo buri muntu azaba afite agatabo ku buryo amafaranga agenda verisa azajya aba afite aho yanditse kugira ngo amafaranga yose atazaburirwa irengero bivuga ngo rero ku rwego rw'igihugu nk'uko twavuze ngo hari umuyobozi ku rwego rw'igihugu uhagarariye itsinda no ku rwego rw'akarere azaba hari no ku rwego rw'umurenge noneho abayobozi bahagarariye amatsinda nibo bazajya bagenda basinyira ba bavuzi gakondo bagiye bari mu mirenge cyangwa ahantu hagiye hatandukanye ku buryo umuntu azajya aba afite agatabo ayo mafaranga azajya ashyirwa kuri konti imwe noneho icyo gihe niba ari akarere runaka tugiye gusura niba ari igikorwa runaka bagiye gutangiza ni ivuriro se cyangwa ni ibitaro cyangwa se ni amashuri cyangwa se ni iyo mikorofinansi bitewe n'ubwizigame bafite uko bungana ikindi turateganya gukorana na BRD ku buryo izabasha kuduha amafaranga
ku buryo ibikorwa byacu bizihuta kuko turashaka gukorana n'ibigo by'imari byatubanjirije muri kino kibuga cy'amafaranga. Noneho Adrien nk'umunyamabanga mukuru w'ihuriro hari icyo wakungana ku byo Perezida yavuze? Mu by'ukuri koko Perezida ibyo avuze ni ibintu byumvikana, ni umurongo umwe twese dufite, ni umwuka umwe duhumeka, ariko iki yavugaga kibimina ari nacyo twari turiho tugerageza kubaka none uyu munsi. Ni intambwe duteye ariko imaze igihe kirekire. Twifuje kubaka microfinance, twifuje gukora banki kandi tumaze iminsi tubivuga. Twagerageje fase ya mbere mu buryo bwo guhuriza hamwe abanyamuryango, icyo twaragikoze. Icya kabiri ubu noneho tugeze mu buryo bwo gukora amatsinda yo kujya noneho abantu batanga amafaranga bakanayatanga bayaha bagenzi babo baziranye, bakayahuriza hamwe kuri kontre runaka agacungwa neza, umuwaga ikagira ukuntu iyacunga neza. Hanyuma kandi n'abo bantu bagize itsinda nabo bakayacunga neza, ku buryo aya mafaranga tuzayakusanyiriza hamwe akaba ariyo azavamo yambarutso ya bya bikorwa binini binini twakunze kuvuga, harimo gushinga ibitaro, harimo gukora iyo banke. Ariko ni ibintu dushyize imbere bizagerwaho kandi twizera yuko ibi rwose nta kabuza tuzabigeraho.